ibihe byiza kandi mwese mukurikiye TV 10 kuri uyu munsi turi mu kiganiro nk'ibisanzwe tujya dushaka aba sportif atandukanye bice bye bitandukanye by'igihugu tujya tuganira nabo batubwira uko bameze muri ibi bihe bitoroshye bya corona dore yuko arimo atari gukina atari gukora imyitozo muri rusange ariko tukabegera nk'aba sportif bacu tukaganira nabo hanyuma bakatubwira icyo bari gutekereza muri rusange kuri uyu munsi twabazaniye nde ese ninde abakurikira umukino wa Volley Ball muramuzi cyane bamwita Christophe Mukunzi ni kapteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'umukino wa Volley Ball sinzi nimba ari AKA ufite Christo na AKA yuba na yo kabisa eh arajye bambwira ngo kera ngo bajyaga babona umeze nk'umuntu uzavamo nk'umuhanzi Yara maraso y'ubwana. Yara maraso y'ubwana uryo umuntu akiri muto agerageza ibintu byinshi cyane. Ubwo nanjye najyaga nyine ndigira aho ngaho nkigiraga nuka star karabo tu. Ariko byaje kurangira nshaje nsanga nago bikiri ibintu byanjye. Ariko z'ubundi wenda tukira aho ngaho wakuze wa muganiru uzi kuzavamo umuhanzi. Oya. Jewe nakuze ntazi ikintu nzaba cyo. Gukina umukino wa Volley Ball ni ibintu byaje hakiri kare nanone niga muri secondaire mu mwaka wa mbere mbona ni wo mukino waba mwiza kuri njyewe ariko ubundi nta kuvuga ngo objective ndani mfite yo kuzaba ikintu iki ndumva nshubije amaso inyuma ntacyo ndani mfite igitekerezo cyo kuzaba wigeze uririmbaho se gatoya wapi ntabwo nigeze ndirimbaho ariko ibyo bintu byaje abantu bajyaga bakunda kuba inserereza ndabyibuka niga muri secondaire muri cycle superieur nko mu wa gatandatu nibwo nari ntangiye kuza mu kiciro cya mbere nibwo nari ntangiye kumva ko nanjye ntangiye kubenda umustari n'imyaka mike ikiraho ngaho nkajya nanjye nyene nambara nk'abastari nkambara abaniga kwa urumva nibwo abantu bajyaga wenda numva na uyu umuntu yabaze kugera wenda gatelefone kagire gutera horana imiziki ugenda wibyinira imiziki mu muhanda inshuro nyinshi byajyaga bikunda kunzaho turi nko mu myitozo wenda cyaturiho gukina kure nka radio yabi harimo umuziki mu myitozo umuntu anyera akanyuza amaga kubita mu dupa aho ngaho sasa abantu bakeka ko nzaba umuhanzi ariko byari ibintu bya nta kigenda ariko ubura kurebye gutya abana ko nubundi uracyari umustar urebye uburyo wambaye uburyo umeze kuri ubu ngubu amaherena chenette nziza cyane uraza kumbwira agaciro kayo chenette wigeze ubyinaho gatoya se ubundi ubuzima bwa bwawe muri rusange kundi iki se Christophe Mukunzi imyaka ageze mu niki akimushimisha Ntabwo nigeze mbyina uretse nyine ibyo nakubwiraga n'umuntu yambara twaye gutera kibyinira wenyine abari mu bandi wenda gatera story cyangwa gatera blog aho ngaho harimo abyina wenda abantu bagakeka ko bizagenda gutya ariko ntabwo nigeze we navuga ngo nigeze ngerageza no kubyina kuko nta nibyo nzi kameme kwari ukwavantira nyine guhiga gushakisha no kuryoshya mu buzima nta ibyo kubona ngo umustari kwambara amaherena ni hobby yanjye yo buri muntu muzima yagera hobby ziwe nyine ibintu mushimisha kuri we kubwanje nanjye kwambara amaherena ni ibintu numvaga muri njyewe binshimishije bimpaye amahoro mu gihe ntawe mbangamira kuko mu biraro wanjye na ukoresha icyo nshaka naho kwambara byo njye narwo nkunda kwambara ibintu byiwe namvuge ngo natsapye cyane nkunda kwambara ibintu bimpa amahoro muri njyewe nkumva njyewe ndi free muri njyewe wenda haba bibona akabibona ko bitsa nabi cyangwa ntambaye neza uko bikwiye ariko muri njye nkunda kwambara impesha amahoro hanyuma noneho tujye muri carrière Mukunzi Christophe ni muntu ki Mukunzi Christophe yavukiye muri rusange wenda turajya kuri carrière Mukunzi Christophe ni umugabo wubatse ufite umudamu umwe n'umwana umwe uyu mwana w'imyaka ibiri nkaba ndi umukinnyi wa Volley Ball nkaba maze imyaka myinshi nyikina nkaba naratangiye gukina Volley Ball bwa mbere na mbere nkora ku mupira wa Volley Ball nigaga muri seconde muri primaire mu mwaka wa gatandatu ahantu bitaga bita Rubengera cyari ikigo cya primaire twari dufite ikibuga cya football ariko hari n'icyavore cy'ibyatsi hariho na file numva ari wo nibwo bwa mbere nakoze ku mupira wa Volley twari tuyifite nta muntu yiza ariko twari duturanye n'ikigo cya secondaire kitwa gatete si Rubengera bo bari bafite ikipe ya Volley Ball
Arafite ikipe ya Volley Ball umva nyene twari nari mfite aho nabibonye nabikopeye muri weekend yo twasohokaga mu rugo tugiye kureba habayo match twabonaga Volley ko bayikina habona ko basket bayikina sasa rero naho umupira nawo ubonye bwa mbere nkukoraho noneho aho nagiriye muri seconde nagiye kwiga muri seconde muri Troncome ahantu ni kigo kitwa ubu kitwa Saint Joseph Birambo mbere twa gaide ya Birambo ni kibuye nubundi kucyo ikarongi ari no hafi yo mu rugo ko mvuka mu Birambo nyene mu karere ka Karongi umurenge wa Gashari urumva na niho na hari ni kigo cy'abafurere kandi abantu bihaye imana nabizi ko ibintu bya Volley by'imikino babishyira imbere nubundi sasa naho nahereye nyine ntangira gukina Volley Ball mu wa mbere mperekeza abandi mbatwaza imipira nyibagarurira yarenze yagiye kure biza kurangira ngeze mu wa gatatu secondaire nibwo nabashe no kujya mu ikipe y'ikigo ariko ya junior aho ngaho niho noho natangiye kubona yuko byanze bikunze Volley Ball hari ikintu cyazamo hari cyahinduka hari icyo ishobora kumpindurira ubuzima cyangwa ari ubwo nshobora nanjye kuba mfite ikintu nagaragaraho mu kigo urumva abantu benshi muri secondaire twakinaga imikino kubera yuko hari uburyo bwabagaho bwa ma extra bujyanye wenda kuba uri umukinnyi mu kigo wagufite chances zitandukanye kuba ushobora kujya kunywa icyo gikoma kirimo isukari twabyitaga recuperation mu gihe wundi batanga igikoma kitarimo isukari ukaba wowe wabasha kunywa igikoma kirimo isukari wumva unywa nyine ukumva biraryoshye akaba ushobora kuba warya ku biryo byiza uri umukinnyi ndumva twarabyitaga ngo karite cyangwa regime babaga he butuntu twovuga ngo abakinnyi abantu barwaye ibifu cyangwa abakinnyi baryaga ibiryo byagiye mu tuvuta na gatunguru urumva habaga hari profi nyinshi noneho siri tukoba wiga muri secondaire gukinira ikigo wabaguru umustari ku kigo urumva wagufite byibuze byinshi birenze kuba uri umunyeshuri usanzwe wundi naho kariyeri natangiriye muri Troncome Secret Spire nize ku kigo kitazwi kitanagiraga ibintu by'imikino cyane ariko tuhagera dusa naho twari tuvuye muri Troncome imwe turi nka bane tugenda twongeranya n'abandi noneho dukora ikipe noneho igerageza gufatika noneho sasa nize Secret Spire ku Ruyenzi hari ikigo kitwa Gaisetari natunguye ejo bundi kumva cyaravuyeho cyigishaga ibintu bya by'imyuga na technique ubwubatsi niho twize noneho mvanye n'abandi bantu nk'abane twari tuvanye mu Birambo twari dufite ya kukanosi yo ka Volley Ball tuhashyira ikipe irakomera tukina ama interscore ndumva muri 2008 twarakinnye interscore zi tuviramo muri kimwe cya kane dukuyemo na group officiel y'Ibutare umva twari tumaze kugira ikipe igerageza kandi ifite urwego rwiza ku groupe yadukuyemo yadutsinze amaset 3 kuri 2 kandi groupe yo yakinaga shampiyona n'ubundi icyiciro cya mbere urumva ikipe yanjye yari yarageragezaga ubwo niho naherere rero sasa mitanza no muri KVC bande krita bwa mbere nabyibuka ikipe yanjye twakinye twaraje tuza gukinira Saint Andre dukinana na Saint Andre Saint Andre nayo yari ikipe nziza turayitsinda tuyitsinze umuntu wadusifuriraga itwa tuba twasifurirwa n'abantu batarabasifuza ariko umwe yari umusifuzi yari umuyobozi w'abasifuzi yitwa Elia Manirarora yungirijwe na Cassius Sibo ari uri hasi Cassius Sibo yakenaga muri KVC baratwiba ntago Saint Andre icyo gihe kudutsinda baratwiba ariko turagumya turihambira namaze kutwiba ko nari nsanzwe najyaga nzi Kigali kuri avore nari mbazi nyine nsanzwe mbabona gutyo enda babwira nti na ibintu mukoze na amabara nk'abantu namwe tuzi bafite titre zikomeye ibi na amabara birangira ariko bavuze bati kunshukisha bancukishije ku Cassius yancukishije ambwira ampereza ati cyarambwira ateweho ejo uzaze kuri Rafiki kwitoza mu ikipe ya KVC aturekane ibintu by'abana yaguhe ikirangahe urumva yarampaye 2000
icyo gihe kuva ikigali wese ko twahe twaje n'imodoka wenda y'ikigo ariko icyo gihe kuva rafi kigere nyabugogo byari ijana kuva nyabugogo gera ku Ruyenzi byari 200 kuzamuka byari 100 no kugaruka byari ijana none uva ku Ruyenzi z'ikigali urumva byari byoroshye kuri njyewe kuko kumpa 2000 noneho yarankijije nageze ku ishuri ngurira abantu cyaye cyaguraga senkani ndazi ligura senkani byari ibintu byoroshye cyane urumva ndabyirengagiza naho nahereka vesirambona ntangira kunza muri kavese ubwo ngo hari muri 2007 2007 nibwo mvuga ko ninjiye muri kavese ariko nza nk'umwana ubundi ko hari ikipe ifite abakinnyi benshi bakomeye ba Yakana Lawrence abagande ba bari ba JF ndaza nyine nkajya nitoza nkitahira nkongera nkagaruka bajya kuri match tukajyana umva naga ngize naye amahirwe nange yo gusohoka tugatembera igihugu naho nazamukiye wena muri 2008 bwo nabonye ikarita ya mbere ya championa numva abenshi baramaze kuvamo bagiye muri APR niho nange nabonye ikarita ntangira gukina gutyo kurindana no uyu munsi hanyuma se kavese icyo gihe yari kavese imeze gute yari kavese yakuguza amafaranga na gute ara kavese icyo gihe ntago yari kavese navuga ngo yari ikipe y'abantu ku giti cyabo nubwo yitwaga ngo uyu mujyi wa Kigali nyine kavese bisobanuye Kigali Volley Ball Club ariko yari ikipe y'abantu ku giti cyabo bikora mu mfuka bakora ibintu byose ku giti cyabo yari ikipe idahemba ariko ifasha abantu abanyeshuri bigagamo baradufashaga kujya ku ishuri bakagurira ibikoresho bakaguha amarja de poche uko nazaga kwitoza buri gihe bampagatike urumva yari ikipe imfasha mu buryo bwanjye bwose bwo kwiga kugira ngo ndangize secondaire neza ku bandi bakinnyi bayikinagamo iyo warangizaga kwiga harimo ndumva nkabangaye barihiraga université kuri icyo gihe cyanjye hakaba abarangije kwigana none waraza ukabakinira bakagushakira akazi bagufasha gushaka akazi umva yari ikipe idahemba buri kwezi ariko byibuze ifite ikintu imariye wa muntu yikinamo uko yarabafashaga ikumva kugushakira akazi byabaga ari ibintu byoroshye cyane kuri bo bari bafitemo abantu bakomeye navuga ngo bari bafite contact nziza yari ikipe nziza ariko icyo gihe volleyball ari ku rwego rwo hasi muri icyo gihe navuga mu bijyanye na finance n'ikipe ndumva zahembaga yari nk'ikipe ya APR indi kipe ya ihabagaho na INR icyo gihe zari ikipe zitanga amaburuse ku banyeshuri urumva nta mafaranga yabagamo ariko habagamo mwaye zo gufasha abantu kugira ngo bagire byinshi bageraho bindi bitandukanye hanyuma tuvuye kuri kavese nyuma yo kavese wese yakizaye nyuma ya kavese nkikina muri kavese ubwo ngubwo ndabyibuka ko warumbaje mbere kavese iza kundekirita umva na bampamagara kasisa mati iki cyo gihe naragiye nditoza umwaka urarangira nditahira umwaka ukurikiye ariko nkabona nyine ni ya kipe nitorezaga amavuga ya subunza cyane navuga nti ibintu ariko reka nanabyihorere nayo ngiye muri CZM none naravuga nti bereka byihorere niyigire nigumira ku ishuri baza kuzaza hari mu mugabo witwaga Kwizera Claude ureba kinaga marari aza kundeba ku ishuri aravuga ati ko bakuzanye mu ikipe ukabuta utagaruka bite nambwanti ndi muri CZM ndabona nibi bintu ntabibasha none mufite abakinnyi benshi cyane sinzagira uwo nkura mu kibuga nabaye mbyihoreye ngo mbanze ndangize nzaba ngaruka wenda nyuma cyo giharaza ama kontra ndabyibuka nasinye kontra y'imyaka 4 umva umuntu yaje ku ishuri kundeba modoka yarafite imodoka nziza ya V6 zave witi ndumva zari zitaratangira kuza araza nsaba mu kigo yari umuntu n'umuntu uvuka hari yazagihara hafi abantu bose bari bamuzi muri karitsiye kumva none hari umuntu w'umukire waje kundeba ku ishuri nanjye n'abayobozi bamumpaye nta no kubazura mushakira iki amakontara y'imyaka 4 nge iyo kontara bampaye ndabyibuka bambwiye ko bazajya bampemba 70,000 niko kontra yavugaga bakamareka ritoma y'2400 wari bosi ni muri 2008 ushyika kuri secondaire
aya mafaranga bampaye sheke icyo gihe ariko nyene kontra ari nzira njye nayihembwe uracya bifite oya kontra ari nzira njye nayihembwe urumva nyene nkega ko ari nge muntu wa mbere batangireho kujya bahemba ariko ntibyigeze bicamo nyene turaza gukujyana mu manzi oya byararangiye nyuma aho nari ntangi narigo naribwo nasinye kontra abami karita ntangira gukina muri 2010 2010 nibwo na haje abazungu ba Brazilia baravuga badushyira muri junior tujya kwitoreza hanze muri Brazil nyuma yaho nibwo twavuyeyo tuvuye muri Brazil tujya muri Libya gukina competition noneho ngo nayikina muri Cavese noneho ngifite ya kontra n'undi mpora nishyuza wenda bakajya bama duke atwo kubaho naye narangize ngo naye ndangije na secondaire ubwo ngubwo umuntu urangira secondaire abagomba kugira geta bamo yishyura ibiki n'ibiki ngo byaga bigwe no tuhora turuhanya nanone ariko ya ntaraba n'umukinnyi mwiza ukomeye ariko ngira gutya nza kubona tuvuye muri Libya mbonye ikipe muri Libya ya kontra barayikansarinze barandikura ndigendera cya muri Libya nkinayo amezi makeya habayeho ya ntambara intambara ibaye ndagaruka kugaruka siri ndongera nsinyera Cavese umwaka umwe tukiri muri Libya ayemeze make wakinye mbere yuko niya ntambara gukora mu Mamari Kadafi byagenze bite sipe mwavuganye neza muri Libya igitoro n'agafaranga nari mfite kontra ngumva bwari n'ubwa mbere noneho twaragiye turakina ikipe ndabyibuka twakineraga ahitwa Misrata ikipe ba Tripoli ndabyibuka turakina noneho nandi kumwe n'umugabo twari twarajyanye n'umugabo yari vice president wa federation yitwa Michel Umurame turarangiza tumaze gukina umwanya wa gatatu ikipe yo muri Maroc dutsinze turagenda aho twabaga kuri hoteli umugabo araza arambwira ati hari ikipe yaje kureba hangaha ati karaba tugende hari nimugoroba nka saa moya gutyo ndakaraba mva nge nawe ntago twahe tuhaza ariko bayabohereje umushoferi n'imodoka nari njyewe na Gasongo Simon Avensa twicara mu modoka turagenda turagera Tripoli mbona tubona baduhaye numva twe nitwaye tunabiza urumva baraje baganira na Michel batubwira ibintu baduha kontra turazisoma tubona ni kontra nziza cyane yari gukina amezi umunani bakaguha ibintu byose byishyuye aho kuryama ibiryo byo twarigaburiraga n'amatransporo amatike y'indege byabaga ari ibyabo mbona baduhaye kontra y'ibihumbi 25 y'amadolari urumva ku mwaka oya ku mezi umunani n'ubwo ari umwaka kuko season hari imara amezi umunani itangira mu kwa 10 ikarangira mu kwa 5 twarayirebye turavuga ati ibi ntabwo bishoboka turabisinya n'amateleviziyo n'inyamakuru byaje baduhereza imyenda nk'ibi ujye ubona muri football kabisa baraduha ibana turagenda turajya muri hotel mu gitondo turabyuka tufatana indege n'abandi tutaha mu Rwanda badushaka ibyangombwa dusubirayo sasa va tukina ya mezi nkanga yari kipe nayo ivuye mu kiciro cya kabiri dukina mezi make ya intambara iratera intambara iteye urumva noneho ibi bibazo no kugira ngo dutahe byabaye bibazo ko passport twari twarazihaye umu manager wa ekipe ngagiye ko yaratubwiye ngagiye kongeresha mo visa aragenda arazibika intambara ibaye sasa kugira ngo tunaveyo byabaye intambara arabyibuka nta n'ambasade twagiragayo ariko hakaba hari abanyeshuri babagayo bigaga abanyarwanda bigagayo umva intambara yatangiye nyine ari ukuguma mu nzu udashobora no gusohoka baratubwiye tubaza abo banyeshuri twari dufite contact zabo umwe wari uri maze icyara arazafata imodoka araza aratureba tujya kuri komite olympique yaho niho twagiye tuvuga ibibazo byacu komite olympique bahamagara club yabwiye ati abanyamahanga ni mubahe ibyangombwa byabo mubahe n'udufaranga dukeya babona amatike batahe nuko byagenze rero baduha udufaranga muri ibyahe 25 umuntu yatwayemo nka kimwe cya gatatu cyayo nawe tugura amatike dutaha twirirwa ko byari bigoye ntabwo byari byoroshye kuguma mu gihugu nka kiriya noneho utabasha no kumva ururimi turataha gukontra nyine ibipfuye irapfuye
ndagaruka nyene mita nsinyira kavese umwaka ngumya gukina muri kavese umwaka wa 2011 ubwo nyuma yaho nibwo nagize amahirwe mpamagarwa muri equipe nationale nkuru tujya gukina muri twakinye zone 5 kandi Kigali turaye twaradutsinda Kenya mu mateka ya Rwanda bwa mbere abahungu twari dutsinze Kenya Kenya ari ikipe ikomeye ifite abaprofesioneri bakomeye bakina mu Buyapani abitwaga ba Mayo turayitsinda tumaze kuyitsinda tubatubonye tujye kujya muri All African Games zabereye Mozambique Maputo aho niho nagiye turakina ndabyibuka dukina na Algeria dukinye na Algeria niyo yadukuyemo muri kimwe cya kabiri muri kimwe cya kabiri yes niyo yadukuye muri kimwe cya kabiri bahitaba umuntu umwe muri staff ya Algeria nawe ahita ama contact nyine arambira ngo arankeneye mita nagarutse mu Rwanda nabwo nshaka ibyangombwa njya gukina muri Algeria nkenera ikipe yitwaga Brida ikipe yitwa Brida nyikinira season y'umwaka wose nyuma yaho wa muzungu wadutozaga oh Brazil yadutozaga yampaye contact z'umu Brazil yaruza muri Qatar aramubwira ati ndashaka hari umwana yari twitwa twarahuriye muri Brazil kurumva hari byo tutanibukaga twari twarahuriye muri Brazil aramubwira ati ndashaka wa mwana watozaga wambaraga inimero niyi wa mu Brazil yatozaga mu Rwanda amuha contact zanje nuko yongeye tujyana muri Qatar njyewe na Gasongo dukina muri Qatar mu makipe atandukanye muri Qatar naho nihavuye nabi kuko na Madison twarajyanye icyo gihe na banaga na Madison mu ikipe imwe ahubwo Gasongo aba mu yindi ko nahavuye nabi ko byaragoranye umva twari tukiri batoya tugifite imbaraga Qatar cyari igihugu cyafataga abakinnyi bakiri batoya kikabaha ubwenegihugu bakajya apana ubwenegihugu kubaha amapasiporo bakajya bakinira Qatar iyo bakubonaga motara nyine baravuga ati uyu muntu turamugumana azakine azadukinire ariko biba ngombwa ko mu gihe twari tugiye gutaha vacances igeze igihe twari tugiye gutaha bansaba ngo kubwira federasiyo yacu igihugu kikandekura nkazakinira Qatar umva basabaga iretereri official retrieve official rero nk'umuntu ari captain ikipe y'igihugu cyo kinaho ari kugihingutsa ikintu naho ari kugihingutsa ndagiceceka ahubwo nge mfataga abana bavuga nti nubundi still ni mu rugo cyo giye muri Qatar ho baranyambuye nta kintu nazanye tuti cyo nyine bampaye arambira ati gende ko bahise bankubita umutego barambira bati wowe genda uzanire retre nuyizana tuzakoreza amafaranga nta kibazo ariko mbona ko bidashoboka nyine ndazangerageza kugisha abahe namba turi ukuntu wenda byibuze twabikora ngo banyishyure ariko mbona ntago bivayo kandi n'ama contract twaga dufite yabagari ntago yabagari iri under contract ya F5B birangira gutyo ariko nyuma yaho stiri kumva nanyuze muri Algeria naraje muri vacances mpamara amezi make mu Rwanda mita mbona indi kipe muri Algeria mu mujyi bita Gasetifu ndagenda nkina yo season nziza rwose yari ikipe nayivuye mu cyiciro cya kabiri nkina yo season nziza playoff ya wakinaga n'amakipe atandatu tuza muri atandatu ya mbere champion irangira turi n'aba kane nk'ikipe yari ivuye mu cyiciro cya kabiri urumva nahagiriye season nziza cyane kabisa ndataho nari narasinye na kontra y'imyaka ibiri umva nari imeze neza ariko birangira uwo mwaka navuye bahise bakupa kongera kuzana abanyamahanga muri Algeria naho byarangira ubwo rero sinasubirayo nyuma yaho ariko nahise mbona umu agent nkina muri Algeria twigeze kuza gukina competition ya equipe nationale ndi muri Algeria n'abanaga na Lawrence yakinaga mu yindi kipe ariko ziba mu mujyi umwe naye nkinira indi umva njya muri Algeria bwa mbere najyanye na Lawrence na Gasongo na Lawrence bakina mu ikipe imwe nanjye mba mu yindi yo yitwa Brida
umva gasongo ngira gasongo tujya muri Qatar none tumusiga muri Algeria stino ndongera nange musanga muri Algeria none musanga no mu mugi yarakinagamo ariko ha makipe abiri ubwo twigeze kuza gukina equipe nationale tujya gukina turi gushaka tike igikombe cy'isi tujya gukina muri Cameroon niho twa naboneye mu agent w'umuturuke ansaba contact bi tubifashujwemo na Bitoke yari mutoza atozaga national yacu umunyakenya aramfasha ama contact nyuma yahubwo nagiye muri Turukiya ubwo navuye muri Algeria bakimara kuvuga ko nta munyamahanga uzasubira wanjye muri Algeria tusinyana kontra n'uwo mu agent wanjye y'imyaka 4 akajya nyina nshakira amakipe urumva musenyara kontra no mu agent hari pourcentage afataho bitewe n'ikipe yakuboneye nyina n'amafaranga wenda yabonye agafata ama pourcentage ngo yamboneye ikipe muri Turukiya nakinye mu ikipe yo mu kiciro cya kabiri nkinamo imyaka ibiri myaka 2 na nakuye imvune umwaka wa mbere nakuye imvune y'akaboko ariko baramvuza ndataha umwaka wa kabiri mpakura imvune y'ivi ho ntaha batamvuje nari narasinye kontra y'imyaka 2 irashira ntaha batamvuje umva nyere kontra yarangiye navunitse turi muri playoff kuri match ya nyuma barancangacanga ariko nyine mbibona ko n'ubundi byari byarangiye umva nta kundi nagombaga kubagwa ndataha za hano Kigali ariko still inyuma nza kujya kwibagisha muri Bulgaria nagiye nabonye umu agent nyine yambwiye atafite umuganga uzi kuvura amavi neza muri Bulgaria njayo ndivuza mpabona na equipe yo kugira nkore yo re-education ndayikora nk'amezi atatu ikipe ivuga ati reka tunamugumane azadukinire faze returu yari umva yari amahirwe nari mbonye kuri njye nk'umuntu wari ubonye umuntu unkorera re-education bampaye kontra yo kumaho kuryama kungaburira bakampa n'udufaranga dukeya dushoboka umva nk'umuntu nanjye bari barafashije muri ibyo byose nari nkwiye wenda kuva muri re-education nkaza hano Kigali ugasanga wenda sinkize neza uko byari bikwiye ariko mpura n'amahirwe mpura niyo kipe ifite abapro bazi ibyo bakora ndakira neza nyuma yaho season irangiye nagarutse mu Rwanda muri vacances mwaka wakurikiyeho nagiye muri Saudi Arabia nkinayo fazare turo kontra ndayihagareka ko nari ngiye kubyara umwana wa mbere umuntu wese abafite amatsiko yo kumubona kontra ndayihagarika ndavuga reka manuke mu Rwanda ejo ntazahora nirukanka umwana agakura atazi ise iyaba ndaza nkina gisagara umwaka umwe ubu nkiniye rega imyaka 2 kuva icyo genda cyari mu Rwanda ngiyo ubuzima bwa kariyeri yanjye nuko bumeze waratembereye ariko ndumva isi yose warageze mu byo kuri wenda kugeza ubu ngubu uri mu ikipe ya REG ho ubuzima bumeze gute kugeza ubu ngubu nubwo shampiyona itahari REG ni ikipe nziza wenda mvuze ku bijyanye na n'ubuzima bw'abakinnyi cyangwa imibereho y'abakinnyi ubwo ni bijyanye na finance n'agafaranga muri make rege ni ikipe nziza none biracyaduhemba turagerageza tugakora nyine nubwo nta champion irimo turagerageza tugakora ku giti cy'umuntu kubera ibibazo byabaye byishyikirwa ariko nkeka yuko mu minsi iri imbere kizashira kikavaho tugasubira mu kibuga umuntu se muravugana kwanyu ya dufite groupe turakora buri gihe tukohereza muri groupe dufite umu cameraman aradukamera kohereza ama videos muri groupe coach aba yabimusabye nyene umva ibintu byose yabiri ku murongo bikorwa neza hanyuma gahunda yanyu y'umwaka nihe wa tutarajya wenda mu kindi gice cy'ikiganiro cyacu nihe ku ruhande rwa REG igikombe dore ko bitoroshye urumva
ikipe nka REG yari imaze ndumva ari yari imaze ni umwaka wa kane muri shampiyona ifite igikombe cy'umwaka ushize buryo uri shampiyona iyo champion ubugomba kudefenda icyo gikombe nka REG rero kuri yo niyo objective dufite urumva hari ibindi bikombe byagendaga biba mbere yuko icyorezo cyiza hari ibindi bikombe wenda ibyinshi ntibizaba bya GMT umwakuje mu bikombe ndumva birindwi bikinirwa mu Rwanda rege twabonyemo bine noneho izindi kipe zasigaye zigabana bitatu urumva ko twaye dufite maximum yabyo muri uyu mwaka rero kuva umwaka w'imikino kuva atangira twabonyemo igikombe kimwe umva byaducitse ni pre-season ni intwari byatwawe na UTB ariko still buri gikombe cyanyacyo gihenze kuri nabwo gifite agaciro kurusha ibindi ni championa niyo dufite nubundi nk'umuntu uri champion umuntu agomba kugumya kudefanda icyo gikombe niyo objective dufite niyo mpamvu nyine nakubwiye nubwo tudahura nka ekipe ariko buri muntu arakora kugira ngo ture ko twa maintaininga physique none hejo sasa tuzasubire ni munsi tuba twagarutse mu kibuga tuzongera ture ko iki gikombe twakisubiza kuko ikipe igitwaye inshuro ebyiri ikurikiranya nubwo gatatu biba ari amahire kuri yo hanyuma Chris urwego rwa shampiyona rumeze rute kugeza ubu ngubu wakinnye kera ukiri mu makimeje cyatandukanye tugereranyirize urwego rw'uyu mwaka ndetse n'imyaka yashize muri iyi myaka nk'itatu ndavuga kuri itatu maze nkina mu Rwanda aho ngarukiye muri iyi myaka itatu shampiyona urebye iri hagati y'amakipe atatu ni REG ni UTB ni Gisagara na APR ikazamo icalenjinga rimwe na rimwe none ikaba yashika gukuraho inota ejo ukongera ugahura nayo yabuze n'ubundi nuko ari ikipe y'abana nkeka yuko wenda zazimeze neza nana kompara none ku by'imyaka yashize muri cyagihe nanjye nkizamuka hakiriho ya makipe nka za Yeneri hakiriho za Kiye hakiriho za Isaiah Busogo za Kavese icyo gihe irwego rw'imikinire urwego rw'imikinire shampiyona yari hejuru cyane yari kuri level hejuru cyane kabisa harimo abakinnyi b'ibyamamare benshi ba machine bajarike bagiye kina bankuranga Alex yari shampiyona ku rwego rwo hejuru mu rwego rw'imikinire no mu rwego rwa entertainment ngo ndavuga abafana baje bya bintu biryoshye cyane bitandukanye no muri iyi minsi hajemo amafaranga urukundo rurabura noneho amakipe arakonja hasigara yandi make cyane nayo iyo urebye urwego rw'imikinire yayo ubona ko rutari rudashimishije cyane numva hagenda hazamo burya mbere habaga harimo entertainment uko nabivuze ugasanga abantu barenjoying ibintu bakora ariko ubu ngubu aba byabaye akazi ubu turabikora kuko duhembwa mbere twabikora kubera ko tudahembwa tube ari urukundo tubikunze ubu ngubu turabikora turaho tugusa bigende nta kintu bivuze dutsinde nubwo ngo umuntu ubu ngubu barwana no gutsinda no gasanga yaje nziza iryoheye umufana nta ikirimo ntigaragara kandi aribwo byagakwiye kuba birimo ariko nanone buriya haba hari impamvu byabyo njye uko ubwanjye uko mbibona umva niba ekipe ibayeho ikazi igafata wenda miliyoni 80 ikazishyiramo ibishaka insinzi ntago iba yaje gutera blag niyo mpamvu rero uzasanga umuntu azaza we ntaryohereza abafana atsinde gusa yigendera ibindi ntago biba bimureba uvuga ngo itandukaniro ririmo nuko urukundo ntago navuga ngo urukundo ntabwo ndavuga wenda entertainment nta irimo bwa buryohe bw'umukino nta burimo muri iyi minsi n'urwego uvuga ko ibyo byose biterwa no wa mugani n'urwego n'ubundi ruragabanuka rusubira hasi mu gakeya ariko impamvu mbikuvuga ngo byaragabanutse kera hari imbaraga no mu makipe y'amasegonderi yabaga mu cyiciro cya mbere ubona ko talent zihari uzko abana barangizaga segonderi ugasanga ahubwo bararwa amakipe arabarwanira
bakaba benshi ntabona aho bajya ariko ubu ngo umwana arangiza secondaire kwanza nta n'ikipe izapfa kumurekrita uko ntigeze imubona kina ko simpamya yuko aya makipe atatu nakubwiye cyangwa nakomeye ajya kureba interest kwa kugira ngo avuge ngo wenda tuzakuramo umwana hanaha oya wenda ikipe ibigerageza ni APR igende igafatamo bake ariko ubu ngo byabaye revo yasubiye hasi nta nabana bakivu bagikura mu mikino ngo ubone barazamutse tarazabaye nkeye